nugushyigikirana bakurikije ahantu wari wicaye ntabwo itumye kubanza gusubira mu rugo ahubwo ugiye kubanza winjire mu rusengero umuntu wakurikiranye ahantu twasomye niwe wabyumvishe neza iyo mvugo ntabwo tubanza gusubira imuhira kuko imuhira baratujugunye ahubwo turabanza dusubira mu rusengero aho twahuriye n'imana sifa kwa mungu birimo ngo iki kirimo abakinjira mu rusengero ntabwo ngo kinjiye kigenda kiseta ibirenge ngo kinjiye gisimbuka